Iyihe memory iri funny cyangwa se ikintu utagipfa kwibagirwa cyakorewe ukiri umwana n'abavandimwe? Ikintu cyambayeho ndi umwana, nanjye ubwanjye kijya kinsetsa. Barandakaje rimwe, ndaza mu rugo, ariko nari umwana muto cyane, mena ibiryo kwa kundi usanga abantu bari kurya ibiryo, ukabikubita bikava aho ngaho nyine, ubundi abantu bakaburara. Ariko ibyo banza waragiraga amahane. Cyane. Ni nk'ikihe kintu wakoze mu kibuga nawe wibuka ubu ngubu ukumva urisetse, cyangwa se wenda ukavuga ati: "Cyakoze nari nakabije"? Ya, ikintu nakoze ntagombaga gukora ni ugusimbuzwa n'umutoza. Numvaga ntabishaka, nkavanamo igitambara nkagikubita hasi, ubundi nkasohoka. Nta nubwo nigeze nanamusuhuza actually. Nahise nisohokera nivira mu kibuga. Urakoze cyane.